Usoje cyane kandi ndakwifuriza kugubwa neza aho waba uherereye hose, wowe udukurikira umunsi ku munsi. Mbere yuko dutangira iyi video, fata amasegonda abiri ukanda wanditse like kuri iyi video, ndetse urebe niba waramaze gukanda aho ngaho handitse subscribe, nusanga warakanze urebe neza niba ako kazogera waragakanzeho, nusanga utaragakanzeho kandi aho ngaho ku nzogera. Niba uri mushya ora subscribe ukande naho ku nzogera. Wibuke nanone gukanda wanditse share wisangize abandi cyangwa se yanditse partage kugira ngo abandi bamenye ibyiza Digital Wizard School ibagezaho. Ku bantu mwamayininze mining yitwa broom, hajemo indi task isaba gukora transaction, ariko ni transaction ya 0.02 cyangwa se tone 0 n'ibice 0.2 na amafaranga makeya n'uduceri dukeya. Iyi transaction ni itegeko kuyikora, kandi nanone harimo promotion, kuko iyo umaze kuyikora harimo udustepu dutatu ihita uhabwa coin 1000 ako kanya. Rero sasa niba uri mushya kuri ubuga ukaba ugeze bwa mbere, ibuka nyaboneka gukanda kuri like kuri iyi video kugira ngo bidutere motivation, bidutere kujya tubakorera ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Nkuko twagiye tubibabwira, tuzabigisha mining hamwe uzakoramo amafaranga azaguhindura ubuzima. Mbere na mbere murabona ko ukimara kwinjira hanga muri ane hasi urabona hazamo indi task yanditseho ngo promo complete the limit task from carefully selected the list of project to earn extra broom point. Ahangaha rero sasa icyo uhita ukora, murabona ko harimo dutaske dutatu, harimo task eshatu ariko njye maze gukora mo kamwe, maze gukoramo task imwe yonyine. Urazangaha aha yes, ariko uzi ukande hano kuri open. Numara gukanda kuri open urasangamo task zimeze gutya: complete 3 task and be active on a chain to be eligible for the tones normie or the degen airdrop. Task and the quest Cream can take some time. It's related to Tony blockchain performance. Hano ugiye ku boosting broom. Hano ni boost broom. Uraza ukore iyi task ya check the rules ya hano hasi. Generate ikoze nurangiza uze kuri boost broom, nurangiza uze kuri mint nomi badge. Yes, tugiye guhera kuri mint nomi badge. Dushaka ahangaha, iyo ushaka iyo ugeze ahangaha gutya uhita ko usubira inyuma, ubwo buryo bwiza bwo gukora aya matask ameze gutya. Tuza ukaza nta kindi kintu ukoze, ugaclosing ara hejuru, ukaza uhita uza gucreaming, ukahita uza kuri iyi ya boost broom in open league. Ingiyo iraza gusaba transaction ya 0.02 ya tone. Connect your wallet. Hari abantu bari gusanga amawareti yabo yabaye disconnect, urongera ukayiconnectinga. Nari naconnectinze na tone, nawe ushoboye guconnectinga na tone cyangwa se ugaconnectinga na telegram wareti. Ibi birashoboka cyane kuko zose ziri kuri tone blockchain. Kadutegereze gatoya kuko ziriya fees za tone tuzifite kuri tone keeper, hanyuma tuze duconfirming transaction iriya transaction tuze tuyemeze. Murabona ko hariya dufiteho 0.28 dollars. Turaza duconnectinge, shyiramo passcode.
Mara gushyiraho password. Laba done. Tegereze. Confirm the transaction in pawn keep. It will only take a moment. Kadutegereze turebe. Turindire gatoya. Aha. Katwongere rero sasa nanone. Abarimo baratwereka ko wallet itagiyeho kandi reka tubanze dukore refresh tuze kuri wallet turebe ko yagiyeho. Already wallet yamaze kuba connected, reka dusubire kuri ya task hanyuma tuze tuyifungure nanone tuze dukande start. Please reconnect your wallet for secure. It was last connected on a different. Aradusaba kongera guconnectinga wallet. Connect wallet. We hari igihe bashobora kutabikubaza ariko mu gihe ufite Ozilla gas fees ubwo icyo ukora urahita uzaba kuri start uhite ko ubihuza uhabwe izo uhite bagucharginga izo gas fees since ikibazo cyabayemo kandi ndi guconnectinga wallet ako since ikibazo kirimo kandi izo gas fees zirimo complete three tasks. Urabona ko ni ikibazo cya konekisiyo ariko wowe ufite konekisiyo ihagije icyo ukora nta kindi nyine urahituza katubanze tuvivure iyi ngiyi hasigare iyi ngiyi imwe nanone twongere turebe ko bari bwemere iyi transaction nidakunda araba ari ikibazo nkuko mubibona sasa hano barimo baratubwira ngo send 0.05 yani 0.05 baducajinga sorry gatoya network fees. Katuze du sliding nk'abagiye kubikonfirminga gire gutya hanyuma dutegereze gato yes already done urabona ko kadutegereze bayivivure urabona ko transaction rwose yamaze kugera gute yamaze kuba done rero nawe icyo usabwa no gukora i transaction no diffuse duke mwabonye ko ari uduce bagucajinga then rero icyo usabwa nakindi no kuza gukora i transaction kuko ni itegeko ko uyikora kugira ngo uzabe eligible yo kubikuza izi bloom zikaza kuri wallet yawe rero ushimwe banye natwe muri iyi video gusaba kuguma natwe kuri urubuga rwacu rwa Digital Wizard Score ukanda like kuri iyi video ukora share ndetse utanga n'igitekerezo cyo kindi mining twazakugezaho ndetse nawe utarayikora urebe video urebe link muri video description maze ubashe kuba wayikora hakiri kare ciao.